ukundi cyafata bigomba guhinduka. Uyu munsi niba wabyutse ugasohoka aho waraye, byanze bikunze wahuye n'umuntu cyangwa se abantu bose mwahuye ni abantu beza kuri bamwe bakaba babi ku bandi. Buri wese afite abo yagiriye neza nawe yahemukiye. Wabonye uburyo abantu bose bavuga ko mbere aribwo byari byiza, ibintu byose ngo kera nibwo byari byiza. Ubu tuvugana hari umuntu bamaze kwiba amafaranga atagira ingano, hari umuntu bishe, hari umuntu basuzuguye, hari umuntu bahemukiye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Wibwicyo cy'ibyapa we, ubundi cyapa kidufasha iki? Ni ikiranga kikakwereka ngo ugiye hanaha, kiguha icyerekezo cyangwa se cyadufasha. Hari n'ibyapa bibuza Kandi byemerera. hari n'ibimenyesha nyine n'ibyapa bitandukanye cyane. Ugasanga icyapa kikubwira ngo muri metero 100 hari ikiraro cyangwa se kikakubwira ngo ntiwemerewe kurenza umuvuduko wa 40 bitewe n'ahantu uri. Umushoferi akabyubahiriza. cyangwa se ngo iyi nzira ntinyurwa, niba bafata bakakwandikira ngo warengeje umuvuduko, kuko ku cyapa hariho kangahe 40 nawe wakize muri 100. Yego, urumva ni ibintu byiza pe. Ariko hari ibyapa bitandukanye biri ku muhanda byinshi bigiye binyuranye. Ariko mu by'ukuri hari ibyapa biburamo. Ibyapa badufasha bongeremo ibindi byapa cyane. Cyo tumeze ngo nimba uri mu muhanda hari icyapa cyerekana ubwiherero, uvuga ati muri metero 100 hari ubwiherero, ukaba ubizi neza ko nusetse shoferi wiri gumagarika mu mwanya. Bayi imbere ndakara mpenye ko ngaho icyo gihuru ngo dore turakirenza we. Shoferi we nagura umuntu ngo ndabona yameze gutya ngo nta umuntu. Shoferi akabita gusura kuko nagaze ngo ubwiherero buri hehe ariko kwese tude wisakuza deba ku cyapa singizira metero 100 nta turazigiza hasigamo nk'icumi turatagera ku bwiherero cyane. akabyumva ni ibintu byiza. Ukavuga ati ni metero 10 turasanga alimentation ati umuntu mureka kuri ibintu mu modoka mudatazabona ikibazo. Dore alimentation teta duhagarara mugura ibyo mugura dukomeza tugende cyane. Ku cyapa n'umugenzi akabyibonera rega tudo alimentation turayisanga muri metero 20 akihangana cyane. Ibintu byiza akaraho ngo hana abantu bugama, akaba tubizi neza ngo muri metero 30 hari ahantu abantu ubwugamo, hari abantu bugama cyane. Bakavuze ati muri metero 10 haraba hari icyapa abantu baza gutegeramo iki imodoka. Mwe mwegeranye hakiri kare, mwegeranye n'ibintu byiza cyane. Hari usanga umwana we atarazi ngo umuhanda ukoreshwa gute, gasana yiruka nkaza mu rugo, umwana yiruka ngo mama we mama guze byabaye za zebra zose zabaga mu muhanda zigendeye zarambiwe zabivuyemo zagiye. Nanjye nari nabitekereje. Batekereje ega nta kuntu zebra bayigonga 2 3 4 kuko yarazi ngo yavuze ngo zebra crossing abazingwa ni za zebra nyine za inyamaswa ziba ngo zazingwa munsi y'umuhanda hasi, none ngo mu mugongo wazo niho zikira ngo baracukuye bazishyiramo ngo barataba, none ngo abayambukira ku mugongo wazo yigire kwishwe n'agakapu mu muhanda kwa bambutse azingwa ari kugendera kuri zebra. None abana bakwemeye amabara y'umukara n'umweru basize amaye umutuku n'umweru mabara, akavuga ati bayibaze tayi none yagiye we tayi mu nyamaswa n'indi mirava amaraso cyane. kuko nagaze ngo zebra crossing ubundi niki abisobanukirwe we abazingo ni kakanyama mu byasobanukiwe cyitwa amategeko y'umuhanda akanamenya ibyapa uko bikoreshwa, nibyo azasobanura na wa mwana we nagakora intyoza shamu gusohoka gukoresha umuhanda cyane. Kuko ibyapa byadufasha ndetse rwose bigomba guhinduka rwose. Bigomba guhinduka.